No! Hai, ce era în acest? Mani, în deacura! Să vezi ce sușa ca punza, ne vine de a da. Orice a ca să îngena, o cotul în ana. Mă vei! Mă vei vedea în demite. Mă vei vedea în demite. Mă cum vie? Mă ca e ca ania si. Ia! Mă trebuie nea nimeni. Ha! Ha! Nu cum vede nea cu jumbă. Mani, Lisa! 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 Oi! Nu, nu, cu asta! O vreau să mă cumpite. Asta! Asta, man! Eu terapie guri gombe. Asta! Não, da chapa candela, amor, candela mo cu. É candela mo cu, cu fure candela. Mãe, câmera vai achar cure. É candela. Ubu gugu gako. Namabyanya fata. Namabyanya fata. Naze swabikoza mwana. Iri araba iri uwo. Sabaza nguyu. Arabi ni uyu ngwa. Yenda ari nwe itabi ninzoga cyangwa atanze kuri Nu, kubera kabizi kiyo tuyikoze turi babiri. Usibye Yesu wenyine cyangwa Pahoro wihangane. Naga ari na byiza yuko namenye undi wari wowe samenye. Weho. Ikiganiro ubwo se nk'ikigano ushaka gusoza mbere yuko wambeshyeye ni iki rekura rekura wimpesha umutwe no hari kera ntarakira mani ndekura sibenze cyo ushaka kunza ne bintu bya da wacha ka singe nawe ko tubonana mave mave bigenze bite mave bigenze bite nakubwiye mukaye kanya si mukaye kanya ibyo ntabe byo cyakumenya itonda ahubwo nge ntaya nyine ngenza gake ungira igituma wambeshyeye Mase gen yangize. Kubera yuko. Ndashaka kumenya igituma wambeshye. Mu mwari w'umutegarugo w'umustari cyane. Ndashaka kumenya igituma wambeshye. Nicyo nshaka utambeshye rase. Nge nawe twigeze duhurira mu kabari. Cyangwa wansanze kuri seti ndi mu kazi. Nicyo kintu nshaka kumenya. Nari ndi kuri seti nari ndi mu kazi. Wowe unyinginga ko ugomba kutsana mu kazi tugakora. Warushingiye kuki ujya kumbeshyera ngo afashirize sano ari kumwe nzoga n'itara. Reka tuganire. Ntabwo nshaka kuganira. Ntabwo nshaka kuganira nawe. Sura umunyakuri. Reka reka ahubwo tutagira ibyo twangira. Sura umunyakuri. Nyine tuza. Calm down. Sura umunyakuri. Reka nyine reka ariko isiya nanjye mfite akazi. Sura umunyakuri. Ko nago nge nawe tugiye dusezerana ko tugomba ndashaka yasiba ndashaka yasiba nazi ko nge nge ndasomera right now na yasiba ndabareka nyine bikure nyine nibyo nshaka nibyo nshaka ndabareka nyine tsibenye waretse se ndabufata ndaga gufatana muri covid muri covid covid se ibyo akoze ariko reka mbikure mu se nyine reka nyine tureka gupfa ubusa reka tureka gupfa ubusa niko niko yemeze riza amakuru Ntabwo nshaka kuvugana nawe byinshi. Umusengo gashongo busa. Ntabwo ari uko mbishaka ariko njye ntabwo ari uko mbishaka izi kamera ndazimena. Njye izo kamera ndazimena. Icyo wajya ukina ni ibintu wabasha gukina. Mbemeze. Mbemeze. Mbahe ibyanyu. Njye mbahe ibyanyu. Mbahe ibyanyu. Ndashaka uko njye nabo ibyanyu. Mbibahe. Nu, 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 n
wanzana hawo wanzana wowe Sunt ușa cum granii, sunt ușa cum granii, sunt danii.
Wambobo nawe. Wompamagara inzerezo nkizi gute. Gute. Tabimenya se ntago ari bamugambanye wowe ugiye urya reka amafaranga uzabasha gukoresha utazashwana tugapfa ubusa bikaba birebire tugende mane n'umugura akareka kunywa dura mwahagije akantu ko kunywa nta kanywa akugura agafanta cyakushaka cyuko ndabaje cyo rero tugende wajuje badabaje urageye ko baba n'abaje n'abaje ariko wagira ngo nige mukire mubonye ahangara kandi niwe mukire uri kandi yaso yambaye ipantaro kareyo ahantu hari gushya kandi yaso yambaye ipantaro nari kuguha ibyawe nane ne kabiri kabiri nuko ari wowe witambika gutambika nkanda wari police niwe wari cyagira birangiye nawe witambika wari ufatiye ibikoresho ingere ntabifata se ko nanabishwanye gusa buriya bibaye ngo ukampamba koko ntabuhomye koko koko kabona nagakandagiramo rimwe kandi nkakazamura nk'umwasa aya ntimukamenyere ntimukabeshyera abantu n'umusitwa dafite apatinya nayo twiyunze aseriza reka ngiye yamwe bari ntabwo byari byo biri abintu buri birase byari byo bivuye he sare filime njewe yari filime twiganire kuko uyu nguni yashaka kunyinjirira nkurikije uburyo njewe ishusho nashaka kwereka abantu mugiye nari ntarayibereka nk'ubu ngubu nayibahishuriye mugiye nari ntarayibahishuriye nk'uyu nguyu nubwo ari ikibazo no kuyakugira mu mipango nk'uyu nguyu ntanubwo yari bunanyinjire ngo azanamfate usibye ko yasanze ndi gushutinga filime yanjye kandi n'ubu ntiyahagaze ndacyayiye nta kindi kintu nshaka kuvugana nawe Liza hari filime
Ahubwo ahubwo vuga ngo karagatipe. Karagatipe niko kazanye bibazo. Ahubwo wowe ntawe. Karagatipe niko kazanye bibazo. Karagatipe turi kumwe. Yani wana telefone yawe fasha arayibika. Urumva? Ahubwo wowe ikintu bintu. Bureke amasobanu ikintu bintu bimeze. Byari byari ko nari. Iyo biza kubabyo. Ntago nkuyu nguyu yari kumfata. Kuko abanyamakuru baciriritse mu isi yabo. Ndese kucyarambate telefone. Ndese ndacire. Ni wabe tageze nyimwaka. Cyase bari bakwase telefone. Ntabwo nigeze nyimwaka usibye ku isi yaka. Kandi narwo ndi muri interview hano. Usibye kuri ntabwo nigeze nyimwaka telefone. Nta nindi diru nigeze ngira nawe. Hano hari itangazamakuru bitatu. Wowe yanza kwiga. Wowe nkurikije uburyo nari nishe. Wowe ntiwari no kuzigira utumfashe. Usibye ko wansanze kuri seti ndi muri movie yanjye. Kandi sibye ko amafaranga yabuze ariko naboneka nzayikomeza ahubwo wowe uri inzara ya filime mwayipanze mwayipanze mwavuga tuvuge n'abantu mwayipanganye uri muri akirima kandi simbishaka bisibe nabyo arabikoze bisibe nabyo mbarese nagarura bisibe nabyo babarira nagarura isa namera nge ngiye kwikwakire dore warimo kwikwa oya ndabona kwikwa man kuri kamera iri kuri kode iri kuri kode ngaba ari akamera kwikwa ndi kode nge nkwere kwikwa mbarese abaza kwikwa mbarese kuri kode ngo rere please oya ariko mwingi dore hano dada ariko wena ndabona ko mabiri kumutima twatwara kugusaba ikiganiro kiza n'ubishaka cyurebe YouTube ntabwo uzi kuripotinga se nubona kuri YouTube reporting eh wala suri reporting na YouTube ntabwo twabize n'abwo ndani ntabwo nkorere video dore iyo undi gukora record ndakanda wese nabize hano haza kandi kumutuka unese ntabwo kari kugwa nawe ubu nyine ndi kuri record kuri cya kamera yange nkwere tumeze gutyo nyine reka turi amashusho dore amashusho yange nago yagufata ibyo ndyane twavuze njye ngo urabibona ibi ngiye muri cyane cyane reka rero bisibe iravavu ibi ari byo rero bafashe ibi dore kandi n'isire iravavu iki dore bisibe abirenze gatoro gusa kigani no kuneza kuko siri mwana dini ntabwo kizuba abirenze bwo nazama bya hariya ni gusiba direct ntabwo nyire banga urabona none se low scrolling scrolling rero bwa nta muntu wabikora uko byongera kugira ni wa mugiye kamera ntago itsimba mana fit akira mana fata ku mana tukagupfobwe ngiye nabwi imana nimba ngweretse ibintu bana bisira urapfa ko nta nicyo wantu ha nyine ngo ntacyo waba nana yimena ngiye ati nacyo n'ikintu ngiye nta nubwo mba gonda guserera nimweretse ko mbisira reba kamera uzi gusiba uzi n'ikintu kiri mu cyaro oya ntabwo ni diru yanyu mwapanze nimba oya ndakoze nkwereke mana banze gusubwa rya nakoze gukora singi kamera yanjye singi uyu ugende ifoto kuyindi gutya amafoto nagiye mfata ugende uyabona gutya ugende uhindura subira inyuma urabona dore tsubinyo dore ya video mfashe bwa nyuma dore yari dore ya nyuma dore ya nyuma ingi mfashe playing urabibona imfashe da none sibyo iya yibanzirizaga ni yawe video wari urimo ya indi ya mbere ni playing turebe ahigira ndabizi iyo ya playing yanjye ya Dani turebe ko ndi kumva amajwi yanjye ndiye ko nta namajwi ahubwo amajwi yase dore ngiye yase na amajwi ufatye wowe dore ngiye oya reka manje ndiye ko dore irarindirangira so yibona kanonese barukanda hano ukagira gutya direct wonkore nabi nashaka kuzicara nariza ahantu nta mu icyo ashaka twiyunga kazajya kwa mibigana nkuko bisanzwe naye so nabaje uhamaje wangambanya mwana kandi uvuga ko nakosa mukuru nakosa nakoze ariko yabimfashe bona nabi ndi yamuhamagaye ibyo bintu sinshaka kubivuga ni wanchaje tukagana se kubera icyo wagiye kumbesha Shuwara ni kumfata amashusho. Weho. Ndaje n'umzani. Ako araho gute. Umuntu wagufata amashusho. Nza umwe nako agufata amashusho. Je subuye amazi kiyo. Uri na YouTube ndangaza kugucyura. Ganza fanta uzanire fanta. Kari foto yawe. Bizu urashaka fanta ko? Namuza ni fanta rizara. Ndashaka fanta. Bana je seka byo uziye bana kandi namba foto di muranyo zibirenge. Yego. Maza rero tujye hano.
hano harimo robine. Akuzana amazi. Harimo robine bazana kaporani. Banyoze nibirenge. Nashambwe mbikoze. Uva ibinyoze. Nta kibazo kandi nacho. Kandi ayo mashusha afatwa. Eh? Mă rog, usibye Yesu wenyine cyangwa Pawulo wihangane ntago ari na byiza yuko namenye kandi wari wowe samenye n'ukumenyera nibwo utunyinjira ukambeshyira imbecile crocodile ariko mana media ntago ari intambara wanga media ntago ari intambara nyine abantu nibakabeshyira abandi ngende nzanira ibyo nzanira bamuye franda Fantastic.